Nanjye nicaranye n'imbwa ebyiri Bajya mu bwese. zitazi gufata umwanzuro, ahubwo iki kiganiro cyari kinakenewe. Banza umenye. Ibaze ko kiri hagati y'imbwa ebyiri. Reka nzicaremo, reka mbanze imbabazi. Ese mushaka Uri umuntu w'umugabo, nta kibazo. Mushaka mbibutse ko muri Ubu ngubu uri umugabo. Respect. Ibaze kwicara n'imbwa ebyiri, man. Respect, Imbwa respect. itabasha kugura n'umwana igikoma, Pampers nayo bazi, man. Ibaze kuba cyaze muri Titi. imbwa, man, muri Titi, imbwa. Respect. Muri mana we, Ibyo uri bayicaranye gukora, n'imbwa ibyo uri none. gukora ni byiza, nta n'ikibazo cyo Respect, gukora. urarenze. Ahubwo reka nkubaze. Urarenze. Mutabasha kwirerera abo mwabyaye, muri imbwa. Abahe se, abahe? Mutabasha kwishyura ishuri ry'umwana, muri imbwa. Abahe nyene? Mutabasha kujya, muri imbwa. Abahe, abahe? Umwana atabona amata, muri imbwa. Uwuhe mwana? Ese barahamagaye? Warangiza ukaza Barahamagaye. Bahamagara abandi se? Barinda guhamagara imbwa gusa, puru bebe zigendera. Abahe bana? Yewe. Abahe bana? Yawe. Ko nta bana dufite. N'ubundi se mwabagira? Rutarabyara. Nese mwabagira? Urabona batatu, njye nifite n'ikibazo. Imanzi. Abo bose nenda Abantu baraza b'imanzi. n'abanjye. Njye Burundi. Umuhanga. Kabiri fura umuntu yagahambira. Asigaye akora umukobwa. Ibyo se ni ibiki? Ibyo bituma reka kuvuga imbwa mu mazina yayo. Kabura ifuro hehe? Aho nyine. Hehe? Ushaka ngire ne? Ngo kabiri ifuro hehe? Mwarangiza mukaza mwitakuma imbere, mutise umuntu babona bavuga ati uriya muhungu mari. Ese Ndabarabuye, nta kintu mufite. Barumva uri mukuri. Mwibaza. Ega barakuzi. Yewe. Ega bano bantu barakuzi. Nta kibazo. Ase wabugani. Ega bano bantu barakuzi. Man, reka mbabwire, bakunzi ba Buja, reka maze mbabwire, bakunzi ba Buja. Ega yaba jya Ndakeka baranzi. muri kunyumva. Jya baranzi, iyo barakuzi burezi baramuzi. Nta kibazo. We, Man, kugufata niba nk'abandi. mwemera ko aba bahungu twicaranye ko ari babiri, zino mbwana ko atari abahungu, ari abahungu, muyamanike, ndamenya ko Abantu bemera ko turi imbwa byareke muri commentaire bitewe n'ibyo batuzi. Ariko Kirimo hano ni Yesu we! Ngiki ngiki. Yera we! Mwana wo mu ijuru we, ni ibi byandongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo, wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Reka nizere ko umeze fresh, nizere ko tureba amabere ya Titi. Ese uri umuntu urebye amabere ntabwo ariko bitwaye. Ubundi ko ari meza, ko atari mabi. Yego, ntacyo. Ego mudukurikiranye bitewe n'aho muherereye, mukomeze mugubwe neza, mukobwe mweza kigwa. Mbere ya kamera zacu turi kumwe n'abantu babiri, turi kumwe na Titi, yatangiye atwereka amantuza. Amanyonyo yiwe. Titi, biteze? Abitora ugabana bitaheze. Ibiki? Ibyo mbajije. Kandi wabifungiranye. Ndatibikize. Kandi uhise ubifungirana. Ndatibiki nyine. Uhise ubifungirana. Aho nayo nziza nawe ndabika amarenge amaze n'icyamurira. Titi, si ubwa mbere ucanye na Blaise? Ntabwo ari ubwa mbere. Nicaranye ubwa mbere ariko. Nicaranye n'ikiwerewere. Blaise, bimeze bitese? Reka nizamurire amaguru. Ndi kumva ejo Yabaye bundi Vanaho izo. Ejo bundi kumva ari ahantu nabonye ikiganiro kimaze nk'iminsi nk'itanu, sinzi niba ari icya kera. Muri gushwana na Titi ngo uri kujya kurekera mu mwana ngo wabyanye nawe ari Ese ubu icyo kiganiro cya kera? Ndumva oya. Kiri Urumva ni kuri kera. channel yitwa, niba yitwa ngo iki? Ese ubu Mugisha? numvise mu Yitwa Mugisha. Iyo video ishobora kuba imazeho iminsi mike cyane. Ariko nawe yatinze kujya yagiye kwishyura, bimaze igihe kinini kuko Yishyizeho ryari? Sinzi mu rundi. Nakibonye ejo, kimaze iminsi nk'itanu kuri Itanu? YouTube. Kuko ni icya kera. Ese iki kiganiro Bimwe cya kera? mukiba. Tukiba hirya y'akagugu. Za Kagugu. Ntaranimuka. Ubu warimutse. Uretse byaje kurangira, byaje gucamo. Kuko urumva nagiye ngiye kureba Nozo Riva, nsanga nyine abantu na Titi, niko byagenze. Ese kuva ryari? Kandi Titi yari nyir'urugo. Titi nyir'urugo, nyir'ibyo. Ariko Titi wa mugani na ariko ndi mbere mwenye nyumba. Na mbere barabanaga. Gani? Kuva kera mimi ni kumenya nyumba. Mwenye nyumba wa wapi? Kona nyumba? Sasa niyo nyishyura 1000 cyanjye nishyura, iba ari iyanjye kuba Urumva ko nishyura. komeruka Titi ari umwana w'imuhanga, yaje kuba Umurundi gute? Kubera iki? Amagana ikaba yatwitendetseho. Hano nababwiye mu Burundi ni mu rugo, man, kandi ndabakunda cyane. Kuba watwikundishije sike tutagukunda. Ntabwo wakishe Abarundi ngo ntabwo munkundara ibyo wakishe pe. Yenda guturavoringa iyo wagiyeyo da. Man, n'inshuti zanjye ndahakunda. Wikundira Nshobora no kuba Burundi. maze icyumweru mvuyeyo. Ariko i Burundi ntareba, i Burundi ntareba. Titi, wicanye na beau-frère wawe. Iki wo hehe? Harya ubwo beau-frère se aba yararongoye? Yego, ubwo nicaranye n'abo beau-frère babiri. Hehe, nabo babuze. Nicaranye n'imbwa z'abagabo ebyiri, imbwa ebyiri. Ase uhese ukamubaza iyo ufashe umuntu Ese buryo jambo ukamwita saba kukana. Nicaranye n'imbwa ebyiri. Iya mbere ni iyihe? Sha, iri kundeba yo irarenze. Iya kabiri? Ku ruhande rwanjye ho hari indi. Ibaze, ndi hagati y'imbwa ebyiri. Iyo wifashe ukabwira, okay, nuko wenda atariwe baraye hejuru, ariko ntabwo wagafashe umwanzuro wo kubwira ngo umuntu wakuryamye hejuru ngo ni Nta imbwa. n'umwe wigeze Ubwo nawe waba uri imbwakazi. Ntabwo nta n'umwe wandyamye hejuru. Oya, ushingira kuki nyine uvuga ngo turi imbwa? Ni imbwa kuko Duhe iyo ibimenyetso. mfata inshingano zo kurera. Aho se ufata izihe nshingano? Izo nshingano wari uvuga gufata ni izihe? Fuck, udatuma nkutuka, man. Izihe nshingano? Udatuma izihe nkutuka. Nuka. Wamenye ko umwana ageze mu ishuri, iryo ni ryamushyize mu Ubundi ishuri. wimenya nkande Fuck you. nabizi. Nyine Ubundi wakabimenye. wimenya nkande Ninde nabizi. washyize umwana mu ishuri? Nyine wimenya nkande nabizi. Ese wowe, reka mbaze nkubaze. Nyine Mabere. babibwira. Nyine reka mbaze mbabaze, amafaranga nishyuriye umwana wawe kugeza n'ubu Ni umwishyura nkande ubundi wowe. Uri kumva ibyo? Yagutumye Urabizi. Ariko mujye mumenya ko izo ari ingaruka zanyu z'ibyo muba Ingaruka mwarakoze. zanyu. Si byo se? Kuko Baza umugore bite no urajya kubibwira kuba ufite? Titi, urajya Baza bite no Ni kuba ufite? ukudashoboka. Urabibwira Titi gute? Kudashoboka. Kudashoboka. Ahubwo mwebwe nta nshingano mufata. Oya, banza wumve. Umwana arwaye, ntumenye ahantu arwariye. Abantu None babiri se? bose. Man, mubimenye, nicanye n'imbwa ebyiri Bajya mu bwese. zitazi gufata umwanzuro. Ahubwo iki kiganiro cya kinakenewe. Banza umenye. Ibaze ko kiri hagati y'imbwa ebyiri. Reka nzicaremo, reka mbanze imbabazi. Ibaze aho bigeze. Nuko nyine Titi. Hey, wibeshya. Bamenye ko atari ibyanyabyo. Nimushake, nimuvuga ngo mumenye ko ari ibyanyabwo. Ibaze kugira ngo nicare n'umuntu, Yego. Man. Ase ubundi Umwana wawe kugira ngo atange ishuri. Ziba mbaze mubwire motherfucker. Wowe ufata Abanyine mubaze inshingano, Titi. ufata inshingano, hari uwaguteye Umwana inda. kugira ngo Hari atangire uwaguteye ishuri. inda. Wowe Ibaze umwana Hari uwaguteye inda, umwaka ushize araretse ishuri, bakamubwira kimya. Mbonye byanze, ndavuga ati n'ubundi None se twaramenyereye kumenyana n'imbwa. Uvagire ngo Reka baze dutuze. hakugira ngo wishyire Ujyane umwana mu hejuru, ishuri. wikishyira hejuru. Arangiza- Blaise yaguteye inda. Ese reka Yaguteye inda, ureze umwana we nkande Reka wowe. mbanze nkubaze. Ureze umwana we nkande nyine wowe. Kujyana kwa Jya ushyira Blaise, inda. wowe namenye uwawe. Okay, we naguteye inda. None se reka ngo Wanteye inda, ntuzanayintere. Mbese ureze umwana wanjye gute? Ese wowe uramurera nuko ari umuvandimwe wanjye? Umwana we katazaga. Umuvandimwe. Ni umuvandimwe wanjye. Ibyo ntabwo Ese yari yazi imbere? Man, mutumye bizamuka. Bya Mwari nibyo mubitangiye. byatuzanye hano. Mutumye bizamuka, ndugu yangu. Ese ubundi wababona mwiciye muri kamera, mwirirwa muzunguza amabya kuri kamera? Wigeze hari uwo Mwirirwa muza hano Ubuzi mwigaragaza bwacu. nk'aho muri abagabo. Ubusa Ese ubwo bwacu. nta nubwo mwigaya, man? Ugira ubusa bwacu. Kamera irazamutse. Nyereka mbabazi, nta nubwo mwigaya muri mwe mvuga Abana ati b'i basi Muhanga. n'igikoma Abana ari bahe. igikoma nyibone. Ngo abana bahe. Abana b'imuhanga. Nyine nta ribi, abana b'imuhanga bafite icyo bamaze, ndugu None se, oya, ntacyo- Umwana wawe ari kwiga, man, Umva Titi, kubera njyewe. umva Titi. Nta n'igiceri cy'ijana Inyigisho cyawaziwe. z'umwana. Umva nyine Titi. Uri kumva? Reka Inyigisho z'umwana. Mwarangiza Ese ko- mukigira Mwana ngo wanjye murashoboye. Mwana wanjye ntabwo ari ku ishuri, ko nta shuri namwoherejeho. Wamwohereza se nyine? Ubwo bushobozi urabufite? Ese Ko yigize mayibobo Ese ubundi- kabwera yo muri ese ubundi Kigali atari abawe muri muri babarera. kuzenguruka. Umva nyine ngo atari abawe Man, muri babarera. that's why mvuga nti Atari abawe nyine kuba babarera. muri abagabo mbwa Ako se sinabisubiraho. ako se ubwira umugabo- Sinabireka. Dore ibyo- Ngabwira Ako ikintu Titi. kinyereka kuri umugabo. Titi. Ko nicyo yakubwiye ubushize. Bino bintu Niki kinyereka Umva, kuri bino umugabo bintu tubyara? bigaruka ku bana, usanga umwana ukuze We umuryango nkoraho ugana n'imbwa. agahambere gato bana ubwo buca. Ubikora hasi n'ubundi ko nubwo nagukoraho ko natashye ubukwe. Kamerama. Ubundi Ukubona amashusho. Niko mu yewe. Ngo ndamukoraho. Urankoraho nkanjye winkoraho Njye kuko utankozeho. Tukuganira nta kibazo. Igira nawe niramburira Dore ibyo amaguru. bintu. Wenda wowe. Reka nturamurize ku mbwa. None se imbwa Uramburira ku mbwa. None se imbwa zimaze iki? Ni ukuzirambura amaguru. Reka Ase mbarambure kuki abakobwa iki gihe mwataye umuco? Tutagura. Uzi ko abakobwa ba kera Barizihagazeho, man. Mwireka Abakobwa ba kera, mbabazi, iryo jambo- ngamubwira iryo ikintu jambo- kimwe muri mwebwe, man, mukigaragaza ko muri abagabo. Uzi ko umukobwa wa kera Umva sasa, iryo jambo atarivana mu kanwa y'umuntu Umva ngo ubwa mbere, umva ubwa bwa mbere. Icya mbere, Turitunze. barakurereye. Icya mbere turitunze. Ibaze noneho n'imbwa nabo ubyaye ku mpande tutazi ngo baturutse, barabazana mu rugo, man, Twe turitunze. wakira murere. Uzi yuko hari abo Bakanabarerera, uzi ko- ndugu yangu. uzi ko hari abavuga ko ari umugabo bya nyabyo. Aka kanya umuvandimwe wanjye arwaye Reka kubera ipici zawe. Reka tujye tuganira gake gake. Motherfucker. Jya reka turavugana. Mayibobo zawe, umuvandimwe wanjye Nibyo amaze nyine. kuba nk'imbobo. Jya reka- Ye, ntareba, ntavuga, uburwayi burenda Jya kumwica reka hejuru y'indaya turaganira. Umva, zawe. jya reka tunaganire. First of all, Warangiza ukigira ngo uri umugabo. Banza nyine wumve. Banza wumve. Fuck you. Nta kibazo, reka Bana tuganire. barwaye kubera- Jya utanga n'ijambo. Si indaya zanyu se? Jya tanga- Mujya kubereza abana mwabyaye, yarabyaye, Umva, mwaramubyaye. jya utanga n'ijambo. Urajya kubyaza bakazanira amani Sinzi ko uri umugabo. umukobwa ariko. Dore ikibazo. Icyo se ni ibiki kandi umukobwa? Umva se, Byatuma dore mufata Titi, hejuru se mwana? dore Titi, dore ikibazo. Ndi umukobwa ariko ndabarerera mwambwa mwe. Ese we ko washingaje? Muvuge nyine, mvugisha. Ko washingaje? Oya, reka Titi. Vugishwa, mutumye Reka bizamura. tuganire. Tuganire Muri iki? twebwe ndi umugabo wawe. Iki? Ndi umugabo muri twebwe. Nta n'umwe, nta mugabo urimo. Ureze umwana wacu gute? Yego, urawundi Ntabarerera. Gute se nyine? Ndeze umwana w'umuvandimwe wanjye. Reka yuse umuvandimwe wawe se ni Ase ufite ikimuga? ubushobozi bwo gutunga abantu. Amaraso. Umuvandimwe wawe ni Ntamutunga. ikimuga? Umva, ndamwigisha, ageze mu wa 4, agiye kujya mu wa 5, ndugu yangu. Agiye kujya mu wa gatanu primaire. None se Ari mu maboko yanjye, atazi na minerval yawe y'igiceri cy'100, ndugu yangu. Uramutse ubikoze, Warangiza ngo uramutse umwana. ubikoze ntugire n'amagambo, byumva ibyo byaba bitwaye. Ndagira ngo nkwibutse ko uri imbwa, nawe uri imbwa, muri imbwa. Ese mushaka Uri umuntu w'umugabo, nta kibazo. Mushaka mbibutse ko muri imbwa? Ubu uri umugabo. Respect, respect. Imaze kwicara n'imbwa ebyiri, man. Respect, respect. Imbwa itabasha kugura n'umwana igikoma, Pampers nayo bazi, man. Imaze kuba Cyaze muri imbwa, man, muri Titi, imbwa. Respect. Muri mana we, Ibyo uri bayicaranyije gukora, n'imbwa. ibyo uri None gukora ni byiza, nta n'ikibazo cyo Respect, gukora. urarenze. Ahubwo reka nkubaze. Urarenze. Bande Titi, banyere Titi. Nudisubira ukwawe n'abagenda. Ushoboye kurera abana babiri na mama wabo na papa wabo. Abantu bose. Papa mbarera nkanjye, mbarera Ku buryo Uza kujya iwanyu se? Urya iwanjye sinzi. Kuko avuze ngo twimariye iki kandi turitunze. Nyine muritunze, ariko ntabwo mutunze urubyaro rwanyu. Ese ubwira iki Ese reka mbanze mubaze, man. Ese Titi, umugabo wawe Ese uyu mwana uramurereye? Umugabo wawe uramurereye mbere yo kurera abacu? Rinda mbanze mubaze. Umugabo wawe uramurereye mbere yo Umugabo kurera wawe. abacu? Umugabo wanjye sindamufite. Uramurereye? Ndamufite. Ntabwo urabyara, umuco wawe Nta mwana yarabyaye. ugira. Ndamufite. None wawe yarabyawe, ntarabyara. Ndakubwiye ngo abanjye nzi kubarera. Kurerera abandi Yego, bifite Kuko ishingiro. nta kuntu ntaba Niba narareze utarabyara, abana banjye. niba utarabyara, murumuna wawe Nakubwiye ngo yarabyaye. abana banjye ndabafite, ndanabizi, ndanabarera, nzi uko bameze. Nyine umugabo wawe, umugabo wawe ni imbwa. Umugabo wanjye mureke, kuko nta n'uwo nzi. Ariko uramurereye. Mureke. Ubwo se urumva Akura bitababaje? muri Naravuga none ngo none sinzi ubuzima ikintu bwanjye, we Inosa, we Noxy. Nabizanye. Ikintu cya mbere gisekeje ni uburyo we areza abana ng'umugabo wiwe, none umugabo we ngo si imbwa, ariko ba bandi batari abagabo biwe Mureke, nta abagize mugabo imbwa. mfite, ndugu yangu, nta mugabo mfite. Waribyaje, Uwakubyaje. wariteye inda. Uwakubyaje. Birakureba se? Wariteye Ubwo nawe igisoro. Nyine nabwo nawe ni imbwa. Wariteye igisoro Ubwo se. nawe ni Ubwo imbwa. igitsina gabo cyose ni imbwa. Ntabwo mvuze byose, hari abazi Abo gufata uwo mwabyaranye ni Ese imbwa. iyo uvuga ngo- Uwo mwabyaranye ni imbwa, ababyaranye nabo bawe nabo ni Hari imbwa. abazi gufata inshingano. Kandi kurasira Ese murumuna utabikoze uwo wawe. mwana yapfa? Uri kurasira murumuna wawe, kurica abagabo babyaranye ngo ni imbwa. None se Utabikoze muri uwo mwana bazima? Nyine reka mbanze mubaze. Wasanga wenda abagabo Nyine reka mbanze ejo mubaze. bazabazima, murumuna wawe kuramusihira. Bazima bahe? Wa Icya mbere mugani ni Okay, discipline. icyo gihe niba abo bazima, nzavuga ko ari abantu bazima. Ahubwo se azabazima. Ariko mu gihe Ahubwo se batari abo bazima, bakiri imbwa, muracyari. Bazahera he? Ese Bazahera. ndikubwira ngo bazaba bazima, mwivuga ko nimwe mbwa twicaranye. Imbwa umuntu gute? Nimwe mbwa twicaranye. None rata muru. Nimwe mbwa twicaranye. Ibaze ko uyu niwe tuba tubona. None waze famille uri kutwereka ishusho ya famille. Nta kibazo, nta Uri kutwereka famille kibazo. yanyu. Nabo aka kanya bavuga ngo murimbwa, kuko ntacyo babonye mwigeze mufasha. Muzi gutera, mugenda mubunza amabya mu mihanda, mugenda muteraho mubonye, mwarangiza ngo mukayihebwe. N'ubundi warihakanye, ndetse bwaba ari ubwa mbere wihakanye. Dode. Bwaba ari ubwa mbere wihakanye. Dode. Icyo muzi ni ukwihakana yo. Dode. Ese ko nari nzi ko Abarundi ari abana beza, waje gupfubya? Kukwegekaho. Ariko wapfuye upfuka nk'inuma. Kwigegekaho. Ariko ese Titi ko ubundi rero igihe Mwegekaho iki? Kuranyegekaho inda. Mwegekaho iki yewe? Ubundi ntagatera inda. Uwakubona, uwakubona. Ufite abana batandatu. Ndabizi ko utadutera inda. Ufite batandatu, ariko ntawe Disi wandera ntabwo ihari. Ahubwo utera Titi inda aba afite yewe. wagira ngo aba yifite ibindi bintu byiwe Titi afite byitekerezo utuntu by'ibibazo twiwe, utuntu Nta twiwe. kibazo, nababwiye ngo nicanye n'imbwa ebyiri Oya, zizi imbwa, gutera inda. imbwa. Nizite man, umukobwa uzabona avuga ngo ndi kumwe na muri cya Brez, muzamenye ko nta bantu mufite imbwa rubebe mayibobo. Ariko tuzi ko uzatuma tutiyubakira. Mwiyubaka se bundi mubanze mwiyubaka, Uzatuma mwiyubake, ndugu yangu. Turi aba single, Muri single. twikeneye abakunzi. Muzanapfa muri single mu gihe mutaramenya inshingano. Ese muze kugira abana bangahe da? Njyewe Nk'umunani. Ariko Ese muri abo bana bose ni ukubyara bahereza umuvandimwe ngo rero? Ariko se areze bangahe? Areze bangahe? Tujye tuganira. Nawe yari ari kukurera. Erega ibyo bintu Nawe yari ari kukurera, bamuzaniye. Ibyo bintu binaba Oya, ndakubajije. tutanabizi. Ntawe bamuzaniye bajya kumurera? Ibyo binakorwa tutanabizi, ugasanga igitsina Nkaho ari inusa. Igitsina nabizi. Mwarangiza mukanamuroga, akagenda ahinduka nk'inusa. Ubundi bajya kumumuzanira ntago azi se. Yewe. Uriya mugore umumuzanira Izo ndaya zawe Yamuzanye. sindabizi. Izo Yamuzanye ndaya zawe. iwanjye. Babonye ko disi tubagira impuhwe, bazi ngo Ahubwo mani muri rugo ntabwo ari muri ahubwo aruferina, ntabwo turera ahubwo imfubyi. Titi, twaje gusanga Wanyu Avance. Ahubwo Wanyu murarenze. twaje Nta gusanga kibazo. ahubwo twaje gusanga Nta kibazo. Ndabahunda. Twaje Nta gusanga wundi se ufite? Afite undi mugore Jya twabyaranye. gutera inda ahubwo uzana. Undi mugore twabyaranye. Mfite abana batandatu. Wowe nawe ufite ibibazo Ariko muri byinshi. batandatu nta n'umwe arahundereye, jye bose ndabirereye. Wowe urera imbwa gusa, rubebe mayibobo zo ku muhanda. Ariko si umuntu ukora. Urera Hari iki? uwaguteye inda wowe. Urera iki? Aguteye inda. Njye si ubwo bushobozi urabufite? None se niwe ntatena? Ubwo bushobozi urabufite bwo uturereye kugera? uwuhe mwana? Uri uwuhe se? Uturereye uwuhe mwana? Uri uwuhe Nyine se? uturereye uwuhe mwana? Ahubwo tudashyuye uko arabyina. None se iyo ndamushinja, ubwo yaba yaratewe. Nyine abo babyeyi ni hahandi nyine tu. Reka barambeshe. Ni hahandi mu masegonda. Segonda aragatera inda. Amasegonda atera inda se? Amasegonda ntagatera inda. Arapfa kuba Ese ko hari igihe Amasegonda ntagatera Pfa kuba zinjiye Utapushinze se? gusa. Oya. Pfa kuba zinjiye, ntabwo Ziriya bitera zo mu imbaraga masegonda mama. nta mbaraga ziba zifite. Pfa kuba winjije Byitwa gusa. ibihumbwa. Ubwo se urayimushinjira, ubwo se urazibashinjiriza iki n'ubundi niba batabashije Nta kubikora? kubwenge, nta bushobozi ufite. Uzitera bariya nyine badashoboye. Njye nta bushobozi ufite bwo kuntera. Ese hari ikiziriko aba yabashyize? Murumuna wawe ko yabyaye utarabyara, uratwite? Njye narabyaye, mfite Ni umwana. ingumba, Mfite ni umwana n'umushihagira. mwana. Njye ndarabyaye, mfite N'isugi. abana. Nawe. Ibyo ni wowe ubizi nyine. Nawe. Njye mwana wanjye nuko nta mpamvu yo kugira ngo mudarape hano. Tutarabona umwana wawe. Narakubwiye ngo umwana wanjye umubonye ute? Nawe Asa kuri ugira. kamera Nawe gukora iki? ugira. Nta kibazo. Nawe tete Nta ni ingumba n'umushihagira. Ntago Nta abyara. kibazo. Wagira ngo Nta bamugane Ariko kibazo. Titi, ikintu cya mbere mukundira, afite impano yo gutandukana n'abagabo, kuko ajya mu rukundo buri cyumweru, buri kwezi. Ntabwo njajinga nanjye ngo njya muri izo Nushaka kuvuga ndaya. amezi 5. Nabwo nshira nanjye ngo njya muri abo bagore nta bagabo rwose. Umaze kumenya bangahe? Ni positive and Okay, negative. umaze kumenya bangahe? Kuko nawe igitsina gore, igitsina Oya, gabo ndakubajije, wakizengereje. Muri uyu mwaka Bangahe? mvuge bangahe? Bavuge. Batandatu. Nyuma yawe hari bangahe? Muri uyu mwaka ari batandatu. Uyu mwaka turimo wonyine. Bavuge nyine. Ukiri hagati. Bavuge n'abagaragaza. Titi, ntawe dutandukaniye. Nakubwiye bivugure, ehe, uwundi uwundi. Kuri Arsene. Arsene ni uwa kera, wanakishe Kandi pe. mutandukanye muri uyu mwaka. Ese Muza mutandukanye muri uyu mwaka. Ibyo bireke. Ahubwo kubera ko Okay, ngaho batandukanye. Ngo bireke. Nawe abakunzi ba Buje, ndabizi bakurikiranye indi macano menshi nagiye nkoreraho. Yego. Bambwire ngo ni bangahe. Duhere kuri Murundi, tujye kuri Arsene. Nkomeze. Komeza, mbwira n'undi. Winshuna ukoresha amano. Oya, mbwira n'undi. Wijya akara ukoresha Oya, amano. nakubwiye ngo Bariya ntabwo bari muvuge. Reka nkubabarire asere. Oya, Simbijwe. Ese wowe si abagabo? N'umuntu uri hano umbwira ngo ufite abagabo, ni abadarape hano. Basi babiri Usibye babiri muri wowe batatu. mwabwiye. Ese uri kamubaze Titi? Arsene ntabwo nigeze nkundana nawe. Umuntu wese Ibura muyakanye. Arsene twakundanye kera, turatandukana. Ejo bundi se mwaramumbeye iki? Ntabwo twakundanye. Ejo bundi mushwana na Muhoza Ntabwo mwavaga iki? twigeze Twabona- Mwe na dupfa. Muhoza mwavaga iki? Arsene twabonaga ni inshuti yanjye, ntabwo byari nigeze ubucuti gusa. Ntabwo nigeze kuva Byari nava. prank. Ubwo byari prank. Arsene tumaze Byari nk'imyaka prank. Byari prank. ingahe? Byari Nina, prank. Arsene tumaze nk'imyaka Mwarakundanye. ingahe tutigeze Ejo dukundana? bundi muri Ejo ejo bundi Muhoza mwavaga Ni iki? kwa kwibeshya Kuri kwanyu World TV. nyine. Kuri World None se TV. inshuti yawe ugiye Ntabwo- kuyisura, reka maze nkubaze, ugiye gusura inshuti yawe. Muhoza mwapfaga iki? Arsene ni inshuti yanjye. Kutamuhebeye Muhoza ati igwane Igwane. mugaserera. Nigeze nsubirana Ase ubundi nawe. ibihe byiza mwagiranye. Mwararwanye. Nigeze ntwara. Mwaranarwanye. Icyo Ibihe byiza wakishe kora bagiranye koko uramwihaka? Arsene navuze ati twarakundanye, ariko nyuma yuko mutandukanye dutandukanye muri Arsene no Arsene twatandukanye mbere yuko kuri njya mu Babaye Burundi. batatu nyene mu kwezi. Wikica akora buri bwi. kwezi, buri munsi. Arsene Uri kuri nde? twatandukanye mbere yuko njya gutura mu Burundi. Ubusasi uri kuri Mwegeranye nande? ubu uri kuri Ugeze Gushaka umukunzi. None kwifata ukita abantu ngo ni imbwa Kandi ni ngo kubera ko Man, byagize ntabwo nzicara n'imbwa ngo ndeke kuvuga ko ari imbwa. Kare. Ahubwo mwanaburaga amajipo ngo mbite imbwakazi, kuko nta bantu bazima barimo. Ubwo we niwe muzima ujya mu bagabo barenze batatu. Uzabaze murumuna wawe atari hano n'abagabo ce n'imbwa. Imbwa Ese wa mugani kazi. Utara hejuru umenya ko uteka Wazi ari- ukuri. Ese ko muri imbwa da? Nyine kuri ubu bwa birahari. Ese ko muri imbwa ra? Twarakwibye. Ese wa mugani ubundi- Ikimenyetso cya mbere gituma Twarakwibye. najya no kubaza kuba mutabasha kwirerera abo mwabyaye, muri imbwa. Abahe se, abahe? Mutabasha kwishyura ishuri ry'umwana, muri imbwa. Abahe nyine? Mutabasha kujya, muri imbwa. Abahe? Umwana atabona amata, muri Uwuhe imbwa. mwana? Ese barahamagaye? Warangiza ukaza Barahamagaye. bahamagara abandese, barinda guhamagara imbwa gusa, paul bebe zigendera. Abahe bana? Yewe. Abahe bana? Yawe. Ko nta bana dufite? N'ubundi se mwabagira? Rutarabyara. Mbese mwabagira? Urabona batatu njye nifite n'ikibazo. Imanzi. Abo bose nenda baraza Abantu bakamba ngo b'imanzi. sinabanjye njye ntabwo Imanzi. nenda. Kuko bose baraza bakamba ngo sabanjye. Kandi uri imanzi. Eh, none se urumva n'ubundi njye nta mwana ngira. Yo, imanzi. Abo ngira dore baragenda Ese bakambesha. manzi, mumeze neza abamanzi? Njye ntabwo ndi Twicaranye. imanzi, njye. Manzi. Ahubwo narabyaye ko nabyaye ahandi. Yewe. Ahubwo kurambwira ntabwo mbazi. Wabamenye ute se? Mfite batandatu. Wabamenye Babiri ute se? bari Imbwa mu Burundi, rubebe Abo nibo yemera. zigenda. Puh. Babiri bari Burundi. Ni ukubabona Ukomeze mugiye. nkubwire. Yewe, Burundi. Umuhanga. Kabiri fura umuntu yagahambira Burundi. Aziye ko uri umukobwa. Ibyo se ni ibiki bituma reka kuvuga imbwa mu mazina yayo? Kabiri furo hehe? Aho nyine. Hehe? Ushaka ngire ne? Ngo kabiri furo hehe? Mwarangiza mukaza mwitakuma imbere mutise umuntu babona bavuga ati uriya muhungu mari Ese ndabarabuye, nta kintu mufite. Barumva uri mukuri. mwibaza. Ega barakuzi. Yewe. Ega bano bantu barakuzi. Nta kibazo. Ase wa mugani Ega bano bantu barakuzi. Mani, reka mbabwire, bakunzi ba Buja, reka maze mbabwire, bakunzi ba Buja. Ega yaba jya Ndakeka baranzi. muri kunyumva. Jya baranzi, iyo barakuzi Blaise Barazi, baramuzi. nta kibazo. We, Mani, kugufata niba nk'abandi. mwemera ko aba bahungu twicaranye ko ari babiri, zino mbwana ko atari abahungu, ari abahungu, muyamanike. Ndamenya ko Abantu bemera ko turi imbwa byari muri commentaire bitewe n'ibyo batuzi. Ariko Imbobo gusa, mayibobo. Ahubwo si n'imbwa, ni na mayibobo. Wari kudutera. Twakwimye iki? Ese ubundi abantu, ibaze abantu nderera, man, ibaze kuba nta kazi mfite, nicaye mu rugo uturere nkarerera zino kubyaca. mbobo. Urebe Yewe. Ko nawe uhekeye. Yewe, uwababona akagira ngo Uzi ko waburana uwagira ngo abantu bagenda kumva naho iyo mbobo. Hari umuntu wakubyaje? Ntuzanambyaze, ni ikintu nakubwira ati nanarota ndose Hari umuntu nabyaye. wakubyaje? Nabwira Imana, nkabwira ati: "Imana," nabyuka ngasenga, ngatokesha. Hari Satani, umuntu wakubyaje akwihakana? Mva inyuma, Satani. Hari umuntu wakubyaje akwihakana? Uzabaze, njye nawanyihakanye. Ati Tito wagira Nta ngo afite n'uwanyihakana. depression y'ibindi bintu byiwe. Birashoboka. Akaza yabitura abantu. Kuko nyine ari ukuvuga Ese umeze ubundi abantu nk'ukuraga. badutumiriye iki, man? Twaganira- Wanumiye iki kugira ngo nicare muri iki Twashaka kumenya Twashatse Titi wagira ko kwiganira. twamwumvise. Mumbone, ntabwo ndicara nibwo ngo ndeke ko ari imbwa. Nimunyicaza hagati y'abantu bazima, nzavuga ko ari abantu. Ubundi- Ariko ubu none twicaye ubundi nicaranye ubundi, n'imbwa. Okay, umuntu muzima kuri we ni nk'umuntu ki? Yewe, ahubwo ni inyana z'imbwa. Umuntu muzima ni nk'umuntu ki kuri wowe? Nsanze ari n'inyana z'imbwa, ko nta bubasha bafite bwo kuba imbwa. Nyine umuntu Ni muzima, inyana. abagabo bose ni imbwa canke hari abagabo bazima Wambwira kuri wowe? kuri wowe. Navuze imbwa nizi twicaranye. Nyine bwira Sasa umugabo, abandi bwira umugabo wowe. mwahuye muri wowe ukabona Ukumva ko ari umugabo, ari abagabo aba yujuje uwo ibiki? mwabyaranye Ibyo canke ntabwo bikureba. inshuti Nabyaranye yawe. n'umugabo, ntabwo nabyaranye n'imbwa. Kandi wirereye nawe. Nta kibazo, ntabwo nirereye kuko aranderera. Aranderera pe, ntabwo nirerera, aranderera. Baca umugani mu Kirundi Iki ngo ni cyo nkubwiye. baca umugani mu Kirundi ngo akarimi kavuga inagore karagororoka. Abana banjye bari mu Burundi, nabyaranye n'Umurundi ari i Burundi, bameze neza, baratuje. Nta Ko ntari kintu na mbizi. kimwe. Uzi ko ntari Bimenye. mbizi. Oya, njye mbikubwiza ukuri. Bangahe ufite, bangahe? Ntabwo ari ngombwa kumenya umubare wabo, gusa icyo Uvuze mubwira, nk'abana. bari i Burundi, bameze neza, ntacyo babura. Ni bangahe? Nta kintu. Niyo mpamvu mbwira papa wabo, naho natandukanye nawe aracyari umugabo. Mwarabanye? Ibyo ntabwo bikureba, twarabanye. Uri Nagiye umufiyemeri. kubyara n'abana. Mwanya imyaka ingahe? Nzi ko uri Ntabwo umukobwa. bikureba, ushobora kuba irenze itandatu Ni cyangwa umufiye ingahe. kobwa. Nanjye nari nzi ko ari umukobwa, none ni Ntabwo umufiyemeri. mwamenya muteze, niyo mpamvu mubwira ati Igishuga ntabwo mama. nabyaranye n'imbwa, kuko umugabo wanjye ari abana. Waba mwigisha ugabamo Yita ku icyiza. bana kandi so much respect Tete. Ubu mugabo. kuturerera gusa birahagije, cyangwa hari n'ubundi burere busa? Wazamuha amafaranga, aza amafaranga akagupfubura ko waba wigisha ugabamo icyiza. Yewe. Ibyo ni byo yamenyereye disi, udashinga arabyina. Ndetse ubundi arayafite, urayafite? Ahubwo se udashinga, ntayo mfite, njye shingira Ufite amafaranga. umushiya gusa, nta kindi kintu utunze. Nyine ngira Niwo mutungo ugira. Wagira Hari ngo nibo akazi mfite. warangije. Hari akazi mfite. Wagira ngo Tito yavuze. Ndarangiza. Titi ujya avuze uno munsi nyine ubu uri kuvuga, ashobora kuba umuntu birigwanye ce bararanye ategeze amugereza ku byishimo. Byashoboka. Afite umushiha disi wayo, pole sana. Yo, usiko nta muntu disi ugize umbwiriza yo. Yarende munyakazi. Yo, ati udashinga arabyina, ewe. Asibona Niyo gutya havuga ntukarebe undi. umuntu gutya ngo Bwacecekanye nabo. Titi- Menye izawe. Twakundaniye. Mwarakundanye se? Babana n'abageze. Niyo mpamvu mwita imbwa se ubwo? Nakubwiye Ubwo mwarakundanye, nti- waba uri imbwakazi. Ntabwo Urumva bikureba. niba ufashe umuntu Aho ngaho niba ukamwita mvuze ngo udashinga arabyina, wijya ku ruhande rumwe ko ntabyo uzi. Ubu Aza nagiye ati, kuri zose. Titi ko mbere tugikundana ko wavugaga ngo ikintu nkundira muri ngo ni uko ngangerezaho nifuza, kano kanya isubiye inyuma. Naho wumvaga. Mbere ko yageraga yari isubiye inyuma. Ntabyo nzi pe, kuko ibyo Kandi mbere warabivugaga. Ubwo naho ubwo nyine yarakunze. Ngangereza mu mugongo. Nabivuze uhagarare. Bakageza mu mugongo. Wikwikina, ndugu yangu, wikwikina ko wowe naho nzi. Ameze nka ba bakobwa. Igifiyemere Ibyo ki utazi, uri ibyo igifiyemere utazi. Nyine ndi cyiza. kuvuga, oya, ndi kuvuga nanjye urumva ntabwo nabyinjiyemo. Wigendera mu kigare. Oya, ntabwo nabyinjiyemo, ahubwo nanjye ngiye kuguha urugero. Nanjye nakubwiye nkubwira ngo nti, ahantu utazi hari ujya ugenda igihe gake. hari igihe umugore muba muri kumwe n'urugero akakubeshya ko uri kubikora kandi utari kubikora. Yewe. Ubwo rero nawe Icecekere. wasanga Nyine wituma yari azi ko wituma ibyo abyina yaramubeshyaga. Ahatari umuziki. Wibyina nta muziki urimo, ndugu yangu, wibyina nta muziki urimo. Muziki uri? Icecekere Ubu nyine. 10:00. Ambara 10:00. byanze. Byageraga mu mugongo. Ambara byanze, nakubwiye ngo, namubwiye ngo niyambare byanze. Byatera ivasi. Ambara nshuti, ambara byanze. Mbere ko yageraga mu Ko yakugerezagayo. Ese kuki uri kwikina imbere y'abantu wagira ngo wigaragaze ko uri umuntu? Ikibazo, ibintu uriko uravuga hari benshi bazagushwishuza. Nanjye nakubwiye ngo ambara byanze. Bamwe uzi ko batonda umurongo baje nk'abaje kwiteza inshinge. Nta kibazo, abo bantu rwose nabo ntacyo mfatamo. Baza nk'abaje kwiteza inshinge. Yewe disi. Titi, wakoze kwicara ahangaha uje kudutuka. Nta kibazo. Kandi Mwakoze. turagushimira. Namwe mwakoze. Ndagushimiye kuba wigaragaje. Mwakoze kunshyira hagati y'imbwa ebyiri. Nta kibazo rwose. Nako ni n'inyana zimbwa, kuko imbwa nta bushobozi. Oya, twite Okay, ibyo ushaka. vuga byose n'ibyo utibagiwe. Twite ibyo ushaka, tugende wa mugani twumvishe. Ruhura umutima, akari ku mutima gasesekare ku munwa. Mwe uyimareyo. Yego. Perezida yarakwiyemye birangiye wese umwita imbwa. Njyewe rwose nta kibazo. Yewe. Ko nta duheri turahuriramo ngo umenye niba Yarakwiyemye none atangira kwitwa imbwa. Yewe. Ese nzakwihere? Wumve wa mugani ko ko twakugiho Reka n'uduki. ndekure tu. Ariko cyari kiri kugera kimera neza. Romantique, cyari kiri romantique. Gerayo mu Gishobora kuba cyaryoshye ibintu kabisa. Kandi kano kanya wamuvura ibivumvuri bamusizemo, yahita atuza. Yahita aza inyuma, yaza kuvuga ibigwi, yaza kwitwa umugabo. Abatumirwa banyu ni ukumakorakora. Ese tugwaje ariko badutuke. Njye ariko navuze ukuri. Ariko nawe Mwana, uratike. mwandike muri commentaire ko navuze ukuri. Niba nticaranye n'imbwa ebyiri, mubimbwire imbwa. Ese hari umuntu wagushyigikira kwitwa umuntu w'umugabo nemwe? Namubajije, nicaranye Umugabo n'abantu. witunze, umugabo witunze, ubu nta kibazo niba ntagutunze ko nditunze, uranyita imbwa. Umuntu agushyigikire kunyitwa imbwa kwawe? Hey, Uratuje. Urumva umuntu avuga ngo ni imbwa. Uritunze. Cyane, ariko Uritunze. akazitunga. Yewe, ese mana ngo ntabwo nicaranye n'imbwa, mubimbwire muri commentaire. Ariko n'umuntu wagushyigikira. Commentaire nyinshi cyane muzitubwire. Titi mumufate uko ari n'ukuri kwiwe, natwe mudufate uko turi n'ukuri kwacu. Uyu ni we ngewe. Gusa ihangane. Atoze shit. Agushikiriza. Egerayo ndekura. Yewe, ese urakatinga bino kamera byawe cyangwa amaguruka nigenda? Ntatinga kandi twaryohewe. Ese waryohewe? Ongera akandi gatotsi kamwe. Inshuti yacu Ntarengwa. itasinziriye. N'ukana. Inshuti yacu yasinziriye, meramo Saju. agapima. Menamo, menamo. Reka mani, ibyo boro byamwica. Ehe, oya, ntabwo byamwica. Umuntu usinziriye byamwica. Komeza, dukomeze ikiganiro, mugabanye inda. Ego, rego, dutukana twishimye, twaryohewe, aha. Yewe. Imbwa Hari akazi. ikindi mukeneye? Imbwa akazi tukimbwa. Ese mwarangije? Oya, njye ndi kumwe Shaka n'imbwa ebyiri. turangiza wumvishe ibyo bibazo afite. Ntabwo mwasoza, ni ukurangiza. Sha, ibintu bibereye inyuma ya kamera ni ubu. Si usinzira Ngo utagera neza. ibwamwahishwa byinshi. Za mbwa, za Mwihangane. mbwa akazi. Nano hari izindi mbwa zirenze izo nice. Zo ni imisega. Hari imbwa zirenze izo nice. Ni insega se? Ziri mbwa zibonye. Okay, none se mwandika nkataha se basi, nkajya kwiga? Ntabwo utaha. Warushye se? Kari gatotsi kamwe katari imbwa, wenda nk'ingurube. Ahubwo se umwana ko mukumbuye mama buja, ni se undi wari uri kurera? Genda, nugera mu Ko wimana Burundi umwana uzambwira. n'uwawe. Okay, nagera mu Burundi Ko wimana uzambwira. umwana Ari n'uwawe. Igitega se? Nakubaje, nugera mu Burundi, mu Bujumbura, ntabwo ugiye uragera mu ntara kweri iki? Nugera mu Bujumbura uzambwira ngo adresse sikeneye kureba umwana umunsi wagezeyo. Nibafungura imipaka nzagira. Blaise, ndabona amasaha ageze kureka kugira ngo tujye mu yindi mirimo, na Titi agiye mu bindi bintu, agiye kureba umuntu birigwanye. Arebe Wenda ukuntu yarangiza. yamucize atamugereje mu byifuzo. Ngarebe ukuntu ngo yarangiza. Bakomeze urugendo, wihangane. Na shit. Kano karongo, uno murongo witwa ngo ndagifite. Eh, buriya. Ubundi wajya. Mwakoze cyane kuduha umwanya, kamera makate.